Grace, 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 Grace. Iyi mba naguhamagaye, ntabwo wari uri kunyumva. Ngo yenda nzanye amazi mu gikoni. Kandi banguke. Ndayanywa. Ariko ma wansuka. Cyangwa ino wicare ngukorere. Kutajya ukorera umusatsi wawe isuku, reba nk'uku ukuntu uba waryamye. Jya umbwira igihe mfite akanya njye nkukorera umusatsi pe. Ndabona nawe ibyawe ntabizi. Ma, mfite akabazo. Ye, niki mwana wanjye? Papa yagiye ko ntakimubona. Ntukambaze ibya papa wanjye, bimaze kundenga pe. Birandenga, simbizi. Nanjye muheruka igihe umuherukira rwose ntabwo mbizi. Gusa nyine tuzabona cyangwa abihereye, ntawamenya. Ngo ninde se uri gukomangara? Ndagukingurira uwo muntu ariko banze. Genda mukingurire. Komera mwana wanjye. Amasha. Muraho, muraho madamu. Ni wewe, turaho ko Imana yabishatse. Ngwino wicare. Nta n'urukumbuzi. Urukumbuzi igihe cyose umaze utazi aho turara, utazi icyo twirirwana. Ngwino nawe yicariye. Icara. Icara. Niko bigomba kumera. Ese ubundi wabaga he muri iki gihe cyose? Mbabara uzi aho nari naragiye. Amakuru mwana wanjye, amashuri bimeze bite? Bimeze neza papa. Reba imyenda ari kuba wambaye. Umugabo ungana nawe ufite intungamubiri. Uri umwana, uri umugabo. Ikinyejana cy'ubu ngubu rega ntabwo ari nk'aba kera. Gahibase, uri bofu se, uri murumuna wanjye. Gahibaze umugabo ungana nawe ni ukuri. Mama, wowe na papa ko muramutongana. Mwana wanjye, iby'abagore n'abagabo ntiwazabivamo. Bishinze wawe. Wituriza ntabwo. Ujye wituriza. Sawa. Ariko wihane ibyo gutaha amajoro no kuzatwara kwibagiwe, ntabwo njye nabyihanganira. Urumva? N'inzara mfite. Inzara wahashye harya. Mu kazi se uraza kungeza mu kazi se basi? Akazi gakora amanywa na nijoro, nta n'umwanya ugira wo kuruhuka. Banateyemo nk'abasura. Ndahibaza izo mvugo uvuga gusa. Nk'umuntu w'umukirisitu ujya gusenga. Ngo wateyemo, wateyemo. Mwana wanjye, ntabwo uri kumva nyoko ukuntu abavuga. Mbese nabigenza ute? Ngewe rwose ibi ndabirambiwe. Ejo nzataha ntaha iwacu. Nzataha nimba waranzanye utanshoboye. Ndagenda. Ndagenda. Ese ni iki? Iwanyu ndabona mwarampenze. Sibwo impano zo natanze zizapfa ubusa se? Zizapfa ubusa, uzakube. Cyore. Nanjye nakubyaye umukobwa mwiza. Ni umukobwa wanjye. Ariko ni mwiza. Uzakuba nyine kugira umusigara. Rero icara aho ngaho maze ubirye neza, izo mpano zanjye bizagende gutya. Oya da. Ubwo rero ngiye kuryama, tuzasubire. Njya kuryama ubwo nyine nzakubonesha. Ntabwo sinzi ibyawe ntawabibara.